Uyu munyerondo watera uwizina rya Shitani akora mu kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 10 nibwo yari arimo kunigagurana n'umugore we mu muhanda rwagati muri kaburimbo, bigaragara ko uyu munyerondo Shitani yari afite isindwe ryinshi. Impamvu zo kunigagurana n'umugore we ngo bikekwa ko yari yibye amafaranga uyu mugore akajya kuyanywera, ariyo ntandaro yo gutuma bafatana mu mashingo. Nibundi bahoraga mu nduru ya mugabo, yahoraga arwana n'uriya mugore, ubu nibwo yarafunzwe, yarafunzwe imyaka ibiri. Umugore we babanaga baranabyaranye kuko yamufungishije bafitanye butike hano. Ubwo rero hafunguriwe nibwo atangiye kuza mwiba amafaranga, ubwumvikane burabura. Yamwibye angahe? Ntabwo twamenye umubare kuko dusanze barwana. Ariko twe kubera ko dusanzwe tubazi iki kibazo na komanda wo kumurengera kizi yakijemo agenda bamukomerekeje. Ni ugusaba ubuvugizi nyine bakabatandukanya kuko bazashiduka bicanye. Buri gihe iyo barwanye barakomeretsanya bikabije. Akimara kubona itangazamakuru rihageze, yagerageje kumena bimwe mu bikoresho by'itangazamakuru, ariko abaturage barahagoboka. Cyabaye ni iki? Ndakwiyane. Amugabo. Ndakwiyane. Have. Ndakwiyane. Uyu Shitani yaje gupfumya amara agenda yirukira mu rugo rw'umwe mu baturage batuye ahazwi nko kwa Jerome. Uyu mukecuru nawe asohokana ikibando niko gupfumya mu yerekezo y'igishanga, nawe kumbi yari amayeri yo kugira ngo azenguruke abashe kuza kumena bimwe mu bikoresho by'itangazamakuru. Haje kwiyambazwa umurenge wa Gatsata, ariko ubwo inzego z'umutekano zahageraga harimo abanyerondo ndetse na Daso n'abambaye imyambaro ya sivile, nawe ntiyaboroheye kuko yabarimaguye. Bikaba ngombwa ko abaturage bamuterura ku ngufu bakamuryamisha mu modoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Gatsata. Abaturage bavuze ko imyitwarire nk'iyiranga umunyerondo idakwiye, ari nacyo bashingiraho bavuga ko bamwe mu banyerondo ahanini baba basinze ari nabo biba abaturage. Urabona muhuye nijoro ngo yatana kwishyura, abona ibintu akora bijyanye bikwiye. Aba ngaba nibo birirwa bavuga ngo nijoro barara batega abantu bakabambura, kandi n'abanyerondo nibo birirwa batega abantu bakabambura guhereza Marina akazi. Aya ntabwo bikwiye guhereza aba Marina akazi. Biriya ntabwo byari bikwiye, twagakwiye kwihesha agaciro kabisa. Inzego z'ubuyobozi ni ukubikurikirana zikareba icyo zibikora. Akwiba nyine uriya yakwambura, urese bara nibo bajya birirwa bavuga ko ari ibisambo. Mbese uriya mwahura nijoro umuntu urwana ari n'umunyerondo azi ko ashinzwe umutekano, nangiza akarwana kuriya mu nzira, murumva muhuye atakwambura. Aya uriya ntabwo akwiye no kuba mu banyerondo bakumbye ku musubizi wawe, ahubwo nibyo bizima. Abaturage baboneyeho gusaba ko imyitwarire y'abanyerondo yakagombye gukurikirana, bakaba bahabwa amahugurwa y'imyitwarire muri rubanda, ngo kubera yuko benshi mu banyerondo bitwara nk'uyu Shitani. Umugore w'uyu mugabo yaruciye ararumira, yirinda kutubwira umubare w'amafaranga yari yibwe, ahubwo avuga ko ikibazo kigomba gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata ntacyo bwari bwashaka gutangaza ku bijyanye n'imyitwarire nk'iyi yaranze uyu munyerondo Shitani. N'igikurikiyeho ubwo bazagira icyo badutangariza n'ingamba zigiye gufatirwa bamwe mu banyerondo, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata PTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.
Ku mugoroba wo kuri iki cyumweru tariki 9 Mata 2023 ubwo hibukwaga inzira karengane za genocide yakorewe abatutsi mu 1994 by'umwihariko mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ngo bamwe mu barokotse genocide bavuze ko bahomeje guhangayikishwa na bamwe badatanga amakuru yaho imibiri y'izi nzira karengane yabiherereye ngebe yashyingurwa mu cyubahiro nk'uko babitangaza akaga kugira ngo mbasabe kuko hari ukuntu mperutse kujya gushyira indabo ku mazi bambonye barampinduka banyuma n'icyo nicarira bashaka nko kubikora hari abantu bareba noneho rero ikintu cyagusetse baracyanangiye ariko ikintu nabasaba nuko babasha kumena ibi bintu bibarimo noneho bakamena n'ibyo bakoze ku buryo navuze basigara babwira abandi nguzi ibyo bintu byose avuga ko ariko byabaye ngo buri yari ari heko tutamubonaga abenshi batinya gusubira mu nsengero kubera ko nabavuze ubwo rero ikintu nabasaba nuko babasha kuvuga nabo twatanze imbabazi abanyarwanda nibura bakabasha kuvuga biriya bintu bikabava mu mutwe kuko ibi bintu ni indwara mbi ari ufite ubuhamya bwa genocide akaba atarabumena nabwo nta buzima afite ariko noneho abantu babikoze rwose turabasaba kugira ngo babashe kuvuga iki kintu kuko twatanze imbabazi nta kibazo ni ishyano ryabwiriye igihugu babashe kuvuga icyo kintu noneho nabo bakiri kuko bararwaye icyo kintu nicyo nashaka kuvuga murakoze twebwe ibibazo tuba dufite nko muri ibi bihe biba bidukora ku mutima ni nk'abantu baba bafite amakuru ku bantu bacu twabuze baba baza ahantu bari ugasanga gutanga amakuru ntibari gutanga amakuru ngo tubone abacu tubashyingure mu cyubahiro ugasanga ni ibintu bihora bitugarukamo guhera muri 1994 kugeza ubu ngubu ukaba utarashyingura umuntu wawe ni igikomere nyine ubana nacyo noneho watekereza ko hari nk'abantu baba badashaka gutanga ayo makuru kandi wenda hari icyo bayaziho ugasanga bigusubiza inyuma muri bya bintu byo kwiyubaka mbega gushaka uko wakwikura muri bya bintu muri cya gikomere muri ka gahinda ariko iyo burya iyo ubonye nk'umuntu wawe ukamushyingura ukamuherekeza mu cyubahiro akwiye ubwawe biragufasha mbega bikuremamo icyizere n'umutima ukumva ko nibyo byabaye byarabaye ariko byibuze iyo urushijeho gushyingura mu cyubahiro birafasha abantu rero rwose bafite amakuru y'ahantu abacu bari ariko kubona yanangiye umutima ntashaka kuyatanga nabyo biri mu bintu bidusubiza inyuma ku ruhande rwa Dr. Meladi Mabwa n'amaguru umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo yatangaje ko kwibuka genocide yakorewe abatutsi ari umwanya wo gusubiza inyuma amaso kugira ngo ibyabaye bitazongera kuba ukundi twiyame abakomeje gusiyagura no gutoteza abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 bababwira amagambo asesereza arimo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ntituzihanganira na gato abo bapfobya bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi babyeyi muri hano abakuze turi hano nimuze dufashe abato bazakurire mu gihugu kizira amacakubiri umusingi urahari washimangiwe n'ubuyobozi bwiza dushesha nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame na RPF Inkotanyi aba barokokeye muri uyu murenge wa Masaka bashimira inzego z'ibanze zidahwema kubaba hafi zibafasha umunsi ku munsi banashimira umukuru w'igihugu bahamya ko muri uyu murenge nta macakubiri akiharangwa nge ndi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Musange bavuga ko ngo muri aka gace bakiri inyuma mu bikorwa remezo aba baturage bavuga ko ngo kwera imihanda idakoze neza byatangiye kubagira ingaruka zikomeye cyane aho ngo nko kujya mu karere ka Nyamagabe bagiye gushaka ibyangombwa bibasaba gukora urugendo rurerure n'amaguru kugira ngo babashe kwegera ibiro by'akarere
gusa ariko ngo bamwe mu baturage niyo ngo bagerageje gutega moto usanga kenshi na kenshi ngo nabwo bahindwa cyane kuko ngo kuva muri umurenge wa Musange werekeza ku biro by'akarere ka Bukanyamagabe ngo mu motari aguca amafaranga agera ku 16,000 by'amafaranga y'u Rwanda aho bavuga yuko ngo kuri ubu ubasha gutega iyi moto ari uwa wifite mu bintu bitubangamiye naha cyane cyane ni imigendere nkuko uriya mugabo bivuze kuva ino tujya buhanda baraduhenda pe gute baduca amafaranga 300,000 kuri moto kandi buhanda ni isoko rikomeye dukunda guhanyamo cyane abantu b'inahanga yego ubwo rero gushyira 300,000 ku moto hajya w'inaha n'amafaranga menshi ku modoka ho baduca 1,000,000 cyangwa 5,000 bitewe n'amalisansi uko ameze ubwo rero kuko imodoka ari nkeya niyo mpamvu abamotari baduca amafaranga menshi ugamize duhora kenshi ni za transport kuko usanga imodoka ziba ari nkeya kabiri abamotari nabo bakaduhenda cyane birenze za modoka bagakuba nk'inshuro zirenze eshatu ku buryo usanga abamotari bashyiraho igiciro uko bishakiye kuko iyo kubwiye amafaranga nyine ko nayo ngana ashobora kuguca n'12,000 nko kuvana ujya imugano ku murenge wa Mugano kubera ko umuhanda ari mubi umuhanda wa Mugano uteje ikibazo ku buryo ubuhahirane no bugende no kugendera n'abaturage baho bidutera ikibazo cy'amafaranga kuko za moto zirahenda ngo kudakorwa kw'imihanda neza byatumye ngo n'imodoka ziba nkeya cyane muri aka gace kandi ngo haba abagenzi babifuza gutega berekeza mu tundi ture dutandukanye ndetse no mu mirenge bagiye baturanye ariko ngo kuri ubu imodoka ngo ziza muri aka gace ngo n'imodoka zigera kuri eshatu gusa aho abaturage ngo bibagora kubona uko batega aho ngo bibasaba gutegereza izi modoka ariko abagenzi bakababana benshi ibituma bamwe na bamwe ngo bazinduka mu rukerera ariko ngo bakageza amasaha nimugoroba batarabona imodoka batega n'imodoka nkeya bane modoka itwara abagenzi turayitegereza tukayibura nk'ubu nk'iyari mu gitondo ntiwapfa kubona kuzamuka ni kujyana ikaduha ushobora gutegereza hagashira n'amasaha nk'atatu cyangwa n'utarayibona ntabwo ari ubuke bw'imodoka ni umuhanda mubi wapfuye bakabura uwashora mu imodoka ye ubwo rero ikibazo ni imodoka imodoka eshatu zikunda kuba ari kaduka zirarinda imwe igenda saa 12 n'igice indi igenda saa moya mu masaha moya indi mu masaha atatu birangiye ubwo no gutegereza saa 9 ivi Kigali ariza kumanura abantu udafite moto wenda amafaranga ubushobozi bwo kwitegera moto uhera saa 4 ukagera saa 9 wiciye aha ngaho z'imodoka aba baturage bifuza yuko iyi mihanda yakorwa ndetse bakanabongerera imodoka zitwara abagenzi bitewe n'uko ngo izihari nazo zidahagije ariko bakavuga ko ngo iyi mihanda iramutse ikozwe imodoka zabasha kwiyongera maze abaturage bakajya babona uko batega biboroheye basaba ubuyobozi bw'akarere ka Bukanyamagabe kuba bwakegereye umurenge maze bakawitaho nk'uko bita ku yindi mirenge ibyifuzo byabo bifuza nabyo ngo bikubahirizwa ubundi ngo uyu murenge ugakomeza nawo kwikora mu nzira y'ubukene bavuga ko ngo ibi nibiramuka bibaye aba baturage batuye muri aka gace bazarushaho kwiteza imbere ariko ngo ntacyo bageraho badafite ibikorwa remezo bitandukanye batumwa dukorewe ubuvugizi iyo mihanda igakoreshwa yamara gukorwa rwose abashoramari baboneka rwose ibintu twifuza ni uko batwongera imodoka kandi iyo migendere y'izo modoka nayo ntabwo uyibonera amasaha wayishakiraho ni ukuvuga zigenda mu gitondo nyuma ya saa 4 kuva saa 4 kugeza saa 8 nta modoka wabona ijya buhanda niyo mpamvu dufata moto tugahinga ni ukudukora ubuvugizi kuko ririya teme rirenze ubushobozi rirenze ubushobozi bw'abayobozi b'inzego z'ibanze ni ukuvuga ngo abayobozi bo hejuru bakagombye kuba badukorera iryo tegeko umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyamagabe ngo tubaze nimba aricyo barinda gufasha aba baturage ku murongo wa telefone ntago bigeze batwitaba ndetse no mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibabusubiza ariko mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru
Uyu murenge wa Musange ni umurenge ugaragara nk'icyaro, ariko usanga abaturage bahatuye baba bari gushakisha ibyo bakora bibafasha kwiteza imbere. Kuri ubu ariko igikomeje kubabangamira ni imihanda mibi iri muri uyu murenge, ibi bituma ngo ubuhahirane bwaragabanutse kubera iki kibazo cy'imihanda mibi igaragara muri aka gace. Ariko nanone bakanagaragaza ikindi kibazo cy'uko ngo imodoka zitwara abagenzi zikiri nkeya cyane, aho ngo kugira ngo bashe gutega bategereza imodoka zigera kuri eshatu zituruka mu murenge wa Kaduha. Akenshi na kenshi ngo zikaza zinafite abagenzi, abaturage ngo bakabura uko batega kubera ikibazo cy'imodoka nke. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahanini mu murenge wa Musange ahazwi nko mu Bunyambiriri, ni mu karere ka Nyamagabe, ndi mu ntara y'Amajyepfo.